hanyuma nka mukuru wiwe vava ucishije mu nyurabwenge vava yazize iki mbe kigaragara cyo vava ntabwo ari igifu yazize harimo ibindi yazize yafashwe aribwa mu nda icyo ari cyose akaruka ikazamuka mu bitugu umutwe none kwa ko nigeze njyayo njabika igitenge maze kukijabika nyimurambiko yo gutya mu mpanga gihita cyumuka ko kanyu ariko yatubwira ati ndarembye sinzi ko nzabaho ati umutwe uranjya cyane ibitugu bikandya n'icyo ndiye cyose nkaruka ubwo tubona ko vava arwaye arembye ariko bamuha imiti ubundi kimwije cyose kimwishiye yari yorohewe nabwo ari igifu afite ikindi kintu azize Yes, kanizere ko umeze neza cyane udukurikirana umunsi ku munsi udahwema kora subscribe, like, share na comment kuri 500 Kigali 250, Keza TV show, Neza TV show ndetse no kuri NTV cyo muri 500 nizere ko umeze neza cyane, nizere ko mwakoze subscribe kuri Fanny TV 500 ibihe byiza katubashimire uburyo mugenda mufatanye bwanyu mugenda mutugezaho turabashimira cyane muri abantu bagaciro turi hano ahantu bita Nyamasheke turi kwa vava turacyaganira n'umuryango wabo tugiye kuganira kuri screen muri kubona abantu batatu tugiye kuganira batwibwire tuganire meze neza niga bat honest uvuga ngo tugiye kuganira wenda ubonza kubaza ndajya mbwiye icyo apfana na Valentine cyangwa vava Narate ni mushiki wanjye kwa data. Amakuru. Ni meza. Amazina. Ni Safari Serafine. Ni Safari Serafine. Fani kina. Ni mukuru wangu wa kumugongo. Ni uri mukuru. Amakuru. Neza. Yageze mikuru byangu tubashe kumvikana. Nifate ngo kintu kubikora imana. Tukabikora imana. Joseph. Fani kina baba. Baba ni mushiki wanjye. Ni mushiki wawe. Eh. Okay. Muri abana bangahe ngo twara abana batatu. Mudasigaye turi babiri. Musigaye muri babiri. Ni ryari mwamenye yuko vava arwaye? Vava amazina yose n'undi muntu nka bitatu cyangwa na kabiri n'undi wumva nibuka gutyo. Vava yari mushiki wanjye ageze ahantu yagombye kumenya nka musaza we. Vava arabanza arwaye numva arwaye. Yabanza arabimenyera numva ngize ikibazo. Numva ndababaye pe no kugeza mu munsi ndacyababaye vava ari umwana mwiza yaratangiye kuduteza imbere ariko imana ntibyemeye gusa imana izamwakire mu buruhukiro budashira utazanarangira na rimwe igihe cyose turatuma tumwibuka iminsi yose imana izamujyana mu ijuru kuko imana yamuteguriye natwe tuzagenda tumusangayo imana izamwongerere uburuhukiro budashira umuntu wamunegere yageze agira nabi n'umwe abantu bose bafataga neza nta muntu yacaga inyuma nta muntu yasuzuguraga yakoraga gahunda zose muri we zigakemuka neza imana izamugeze mu ijuru n'ubu imana imugezeyo aruhuke imana izakomeza umurinde aho yaba yijyamiye hose nta kibazo cyavuga twajyanaga ubu ndi mu gahinda ka vava nta muturo nyangaga na rimwe vava ari umuntu mwiza cyane vava haba umwana haba umusaza ntiyamusuzuguraga nta muntu yagiraga nabi ati nshaka amazi akaba yamuha vava ari umuntu ukunda guhembura abantu bose n'ingira hirya no hino imana imwakire neza ntaho nzayimwibukira murakoze hanyuma nka mukuru wiwe vava ucishije mu nyurabwenge vava yazize iki mbe kigaragara cyo vava ntabwo ari igifu yazize harimo ibindi yazize urugero nyine yafashwe aribwa mu nda icyo ari cyose akaruka ikazamuka mu bitugu umutwe none kwa ko nigeze njyayo njabika igitenge maze kukijabika nyimurambiko yo gutya mu mpanga gihita cyumuka ko kanyu ubwo rero nyine ikintu azize mu mutwe nkahora agahaka bigaragara rero nyine ko atari uburwayi ibindi byamwihangiye
Yamufashe ryari? Urwaye imbega. Yamufashe ryari? Amaze ibyumweru bibiri yarafashwe, yaravuye n'ahangaha, aduhamagara ku mutwe kumurya, abanza no kugira ngo ni ibisuko yasizeho abikuraho, biranga biva hahandi, amamagara nijoro nka mukuru we ati ndarembye, ariko numva kuka ari gake, ati ndarembye umbwirire mama na muramu wanjye babyuke baza kundeba, meze nabi nze ndwarire aho ngaho. Ubwo bigeze hagati mu ijoro nk'isaa sita arongera amamagara ati nabonye abantu bangeza kwa muganga, ubwo hari ku wa kane nijoro. Noneho ku wa gatanu nibwo yaje agera Ikibogora, ageze kibaduhamagara ati nageze Ikibogora, murumuna we kwa saa bajya kumurwaza. Noneho ngezeyo yahise adutumaho tujyayo njye na mama, tugezeyo njye dusanga byo ararembye, twanahuriye n'abanyamakuru icyo gihe, ariko yatubwira ati ndarembye sinzi ko nzabaho, ati umutwe urandya cyane ibitugu bikandya n'icyo ndiye cyose nkaruka. Ubwo tubona ko vava arwaye arembye ariko bamuha imiti, none ngiye gusubirayo mbona arambwira ati munda hakize sinyiri kuruka igifu ndumva nta kibazo, ubundi kimwije cyose kimwishe yari yorohewe nabwo ari igifu afite ikindi kintu azize. Usanzwe yigeze arwaraho igifu? Yigeze akirwara ariko ntabwo byari bikaze. Hanyuma vava weho umuzite? Vava mba ni umwana mwiza pe, numva nta kibazo, nta muntu ajya agasuzugura, mba yaba afite amafaranga umuntu wese akamuhereza, mba nta kibazo kabisa. Hanyuma weho nawe ucishe mu nyurabwenge, hari abantu wenda twaje kumuhanda kuvuga ati nta bantu sinzi ukuntu bavuga kandi ugace bakita ngo cyane mu Kirimbi cyane cyane ko wenda ntuza Jay Polly nawe niho yari umuvandimwe wanyu, avuga ati nta bantu batugendaho cyane, ubu nari kubera icyo wagenda nyine. Urabona hari ukuntu abashaka nyine gutera imbere ariko abantu bose ntibabyishimire, umuntu waciye hose umuntu ari ku wapi nyine abantu bose ntabwo bakwishimira, ariko vava nta kibazo, mba nta kibazo kabisa badufitanye. Hanyuma hari abantu wenda bavuga ngo wenda ngo ni ishyari, abantu bavuga umuntu agira ishyari, abantu bagira ishyari wavugira iki? Ishyari se, ishyari mu bantu ho ntabwo byabona ntiyabakora iki, ariko abandi abantu bagira ishyari ho mva ku ino si buri wese nyine arabizi, abantu bagira ishyari ntabwo byabura mu bantu kugira ishyari, ariko kabisa buri wese nyine yakora ibye kuvuga ngo umuntu akoze ikintu ugiye kumureberaho ngo nawe kabisa ngo nakuriye kubaho, oya wese yacuga n'ubuzamwe cyangwa se n'ibindi bintu byiwe, ariko ibyishya ari nyine bakabigabanya. Hanyuma igihe yari ari kwa muganga arwaye kugeza aho bamutegeye akazi ntangaha, we aza wamubonye muhe shusho? Vava yaje tubona nta kibazo, ariko urangiye dusubiye inyuma buriya vava ikintu azize, ntabwo abantu wa mugani nk'uko ibyo turi kuvuga, ntabwo abantu bishimira umuntu kimwe, iyo babanonye ibonye abantu iyo babanye wigurira agasabune, wibona agasabune, wigurira agapira, wigurira agasaha, wigurira agatelefone, cyangwa se wagira nk'amagana abiri yawe ukaheza umuntu ati uriya ntabwo ampaye, ubwo icyo gihe aba ari inzika bo bagenda basigara bamwibazaho. Ariko vava njyewe mu byo nabonaga vava nta kibazo yagiraga n'abantu bose. Baba barigeze kugira ikibazo na rimwe, wenda tukavuga ati wenda ibintu biri garaje, tukavuga ati wenda uyu nguyu bitewe n'ukuntu yamufataga wasangaga wenda aho anyuze hose yumva yacisha umuriro, nta muntu n'umwe inaha baba bafitanye ikibazo hamwe na gato. Ndumva ari ntawe kabisa, vava nta kibazo cye, azize iyo terambere yari yigereyemo. Ndumva ari cyangewe nabona navuga vava nta kibazo cye yagendaga n'abaturage kandi naherekana mbibabwira. Hanyuma hari njyewe nza nari nzi ko turi buze gutambika twagendeye hirya iriya,
none naje nsanga ni hano ruguru y'umuhanda kwiki mwahisemo kuza kwakira murambano twabonye hano ari hafi y'umuhanda turavuga ati anga kuva ari kwa kumuturanye wacu ari no kwa mukuru wanje twahisemo kubona ko ubuye twajyana twiga twarushya hiji ari atari ku muhanda bavuze ngo ibintu byose tubikora hano Ndibukane nawe ari kwa mushiki wanje twagiye mushiki wanje no yo hano ni hiwe hano ni kwa mushiki mushiki wanje njye bagaruye mbuga bintu kari hano So hanyuma wenda tujye mu butoya bwa Vava. Vava cyane cyane ko wenda wowe uramuruta uzu ko yakuze. Akiri muto yarabaye yarameza ati mu bwana bwe yarameza ati. Vava. Vava mu bwana bwe yamwe n'ubundi yitonda. Vava nta kibazo ageze agira. Vava yahereye kera ashaka amafaranga. Yewe aza amuhira akandi yavuga ati vava dere tugiye kuburara nimuze akaza amafaranga ati mukecuru tugiye guhaha vava amafaranga yamwe n'ubundi atayagiraho ikibazo vava yamwe azi ubwenge yamwe igura isabune nta kibazo vava agashaka kugira ngo ujye gerageza agure n'inkoko ishyire ku mbuga inkoko ziza kuzagira igihe zigira indwara zirapfa vava naho aravuga ati ibi ngibi reka nkomeze nishakira ubuzima aza kuzagiraho aravuga ati ndi ngiye i Kigali ngo ngiye i Kigali yenda ajya nzahagira ubuzima ubuzima rero yatangiye kugera nyine nibwo bwo yaragezemo ubwo buzima bwe agezemo nibwo azize nta vava nta kuvuga ngo ni umuturanyi ngo yenda bari bateye ikibazo arinze agenda angana kuriya nta muntu bafite igihe kibazo na rimwe nta muntu bigeze bashyamirana ngo batukane cyangwa se amatonganye ibyo bya vava inkuru ya vava navuga nahamya niyo ngiye nta yindi hanyuma wenda mu mpano yigeze kujya agaragaza cyane cyane wenda nk'uko twabumenye mbere twamumenye atangiye kuririmba indirimbo ugeze kandi kwamaze mukuru wiwe wigeze mubona yica wenda afashe ikayi n'ikaramu arimo kuvuga ati ngiye guhimba indirimbo imana yo kuririmba cyane no gufata yararirimbaga cyane nibyo bintu yakundaga yarabikundaga mu byumve ko yakundaga kuririmba ko rero nyine tuza gushiduka n'ubundi yarabaye ngo umuhanzi ariko ahantu hose yabaga yicaye yabaga ari kuririmba yaba ari gukora ukumva ateruye akaririmbo yaba ari kugenda ukumva yaba yicaye ukumva ari kuririmba ibintu byo kuririmba rero byari bimurimo twe bimurimo maraso byari bimurimo mbega hanyuma weho hari wenda rubyo ushobora kuba weho nk'umuntu waruzi vava ni iki yagukoreye cyagukoze ku mutima vava ndibuka hari igihe kimwe yaje avuye i Kigali asanga ku isatere arambwira ati fata icyo ushaka cyose ubwo ndareba se manda fata iki ku mana yanjye mbombo mbanatse wenda akaza nyine kukunywa barambwira ati nta kibazo ariko ikindi nibuka ajyaga aza mbere akasanga ku isatere ngo tewe ngo se wajye kumara se cyangwa se imineke arambwira ati ngo tugende noneho ubwo abantu bahatananye mu iseta nyine kabisa ni ukuntu twemereye mbona amara kumbwira ati ngaho fata cyangwa se imineke kabisa amuherekeza nkamugeza hafi iwabo nyine mu rugo nanjye nkasubira mu rugo nyine akagenda aririmba nyine ubona nyine ufite iyo mpano kabisa nicyo kimwibukiraho nta kibazo uwo munsi kabisa yaraje arambwira ati fata icyo ushaka pe nyifata icyo ushaka arambwira ati nanjye mba nibutse twatanye ngombwa nyine mu isatere mbazeho ni ukuvuga ngo wenda nkawe mukuru urumva niwe wavutse imbere mu muryango aho bose bavutse ureba wenda ugereranyije nk'impano vava yari afite yayikuraga kurindeye cyangwa yayikuraga kujya vava yayikuraga mu bwenge bwe hari umuntu mu muryango wigeze kubaho
wenda mbere yiwe aje ipore jipore ipore yari umuryango aravuga ati eka ngize amahirwe ndakubonye ndashaka ko wakwitera imbere ariko ubwo ngewe nka musaza wenyine ubwo ni njye bisa nkaho ari njye mukuru nk'uko muri kubivuga bava twarabanye tumaze kubana akajya afasha mukecuru guhinga amaze guhinga aravuga ati agataha afata amazi akajya yoga bava akavuga ati yamara ku yamva guhinga agafata amazi yamara koga akajya mu nzu akisaza agace akayaryamira akaririmba yarangiza ati reka mbe ngiye agatembera nkuko ni nko ku cyumweru akagaruka akaza yiyizira mu rugo noneho ubwo akabwira umukecuru ati ese uyu munsi urabibona ute umukecuru ati ngewe ngiye gusenga yasoma ati nanjye ngiye gutembera ati ariko igihe cyose ndataha kare nze ndebe umukecuru ibyo ateka ibyo ntekereye umukecuru ashyushye amazi ashyushye igikoma cyangwa se rero imyenda yateka akajya gutashya akaza arimo akazirambikaho akoza isafuriya agateka bava ndenze ngira hano yarandese yarandese nubwo nakunze kuba muhira kubera vuba yarandese ubwo rero nzajya nk'inzira nk'igihe yagezemo akamubwira ati kuri imana rero mvuye i Kigali none abana baraburara bava igihe kimwe amafaranga abwira umugore wanjye ati fata ibihumbi bitatu ujye kugurira abana ibyo kurya bava aravuga ati kuri imana ntabwo waza kujya gusa niho ndi kubabwira ngo nzajye mwibukira njyewe bava aravuga ati ntabwo waza kurya gusa ibyo nkunywa amazi ngaya amafaranga ibihumbi bibiri ujye kunywa agatobe igihe kirageze aragiye amaze kubikora gutyo aragiye asubira i Kigali aza kuzagaruka arambwira ati mu byo nagukorera ngiye ibihumbi bitanu nguhaye ibihumbi bitanu ninzagaruka nzakugurira ihene ubwo yarambwiraga gutyo azi ko andi mudiyene y'ihene yari atarayingura ariko nzi ko nzayibona nta bana bava n'indi kujya mwibukira bava akambwira ati nugira amafaranga nubura amafaranga kuko mu giturage nta mafaranga wayavana nzajya nkugura ipantaro nkwambike ariko umenyere umukecuru wanjye muri kumwe mwegeranye gutya ngibyo byavavana nakubwira hanyuma hari umuntu bita Bamporiki mu muzi w'iki Bamporiki Bamporiki ndumva nta kibazo muzi w'iki Bamporiki twarareranywe mwarareranywe icyo nashaka kugwaho najya kumenya neza kuko n'amakuru nari mfite ariko ntabwo nari nyahagazeho Bamporiki Edouard Burye mwarareranywe mu muryango nyamara ni umuryango w'abasitari nuko wa mugani rya cyari tayari bura wamugejeje i Kigali niwe wamugejeje i Kigali Bamporiki niwe wagejeje dore cyagenze.